Tumeranye neza none? Niyo twaba tutabanye neza. Ntabwo byaba impamvu yatuma usigana. Ukajya kuryama. John Dekuru uri kumbabaza. Masugiye. Uri kumbabaza. Kugeza ku magambo urayuteranye n'umugore wawe. Yego. Nzi byinshi, byinshi cyane. Yo, come on, I'm going to go to the eh? Welcome to this palace. Watch this, watch this. No. Man, you couldn't be here. Couldn't you, my man, be Man, you're not going to be here. You're not going to be here. Right? Because you're not going to be here. Right? Don't be here. Mambura, vuba. Mambura, and the quick would use a good baba. Mambura. Neza ni wowe Joana uranzi reka mvuge ko nzi abantu bose madame arahari Joana uramushakiye iki ni wowe bikomanga ubutumwa ni wowe bugenewe naramugaba ugushaka ngo muranshaka muramutse madame naramutse anyway nitwa Charles kaba ndi detective ndi mugenza cyaha nkaba businessman muri ibyo byose se uri iki in reality anyways niki cyabagenzaga hano anyway ariko uzigutebya well ashaka ko tuganira utubazo dukeya ku by'urupfu rwahoze ari umukozi wanyu nemzina Jeanette muzwamwishye urumva nico cyo kinzanye hano madam kugira ngo tuganire umbwire kandi ubire kure umbwire niba nta muntu bagiranaga ikibazo cyo ko yamugirira nabi nakubajije nti mwamenye uwo mwishye nibyo tukiri mu madam so nkubara ngo nta makuru ufite hageje tuzi ko yapfuye aha ariko niho yabaga niyo mpamvu narinje kugira ngo tuganire madam urabona kugira ngo menye niba nta bantu yajyaga agendana nabo bafite imyitwarire idahwitse ese ubundi kuza kumbaza uwo mwishe murambo mwarawubonye kuko twe natwe ngiye ko tureba murambo rero urabona ntago ntabwo iki none se nawe mutarabonye murambo we ni iki kikubwira ko yapfuye anyway ndabona uko bakumbwiye ari kuri umudamu z'ubwenge gusa nta nubwo narinje ngo tuganire ku by'urupfu sasa rero wowe harya ngo amazina yawe nayibagiwe Mr. Charles yewe I'm a busy woman niyo nawe nafite icyo gukora sinkunda kuganira n'abagabo bazamubwira amateshwa urarengere urimo kwibuka ko urimo kuvugana n'umurepresentant mu mategeko and who cares niba mwebwe leta ibahembera kuba nta kintu mwakoze muri aho ngaho mugoza abandi mwirirwa mugenda mutesha abantu umwanya on the other hand twebwe twishyura imisoro twakoze so ubutaha rero nutekereza kuza gusura abantu mu mago yabo uzabibateguye neza ugira uganire nabo sohoka anyway nari ndimo kuvugana tuganire ku by'urupfu rwa Jeanette ariko nta nubwo ukeneye kumenya akazi umugabo wakora cy'umugabo wanjye akora ndakizi Mr. I mean, was he his real job, his family job?
ushobora gutungurwa uramutse usanze njyewe nzi ibirenze ibyo utekereza. Madame, waba uzi uwishe papa wawe? Wowe uzi impamvu iri inyuma y'urupfu rwa mama wawe? Sinsubiremo kabiri. Ndashaka ko tuganira, gusa niba bikubangamiye, any time wakeneye kuganira nanjye, I will be there. Okay? Sohoka. Ize. Too serious. Ako nabonaga ibintu yavugaga byarebye. Joanna, nufata umwanya wawe. Kizera cyangwa se ukemera ibintu abantu bose barimo baravuga, uzahora n'uzakubwira ngo nawe ntabwo wiyizi, arakuzi kurusha uko wiyizi. So, don't mind this one. Okay. Ndagiye, nizere kuri rugume ku rugo. Have a nice day. Se nkubwire byose ndavuze ngo byose ushaka kumenya kugeza ku magambo warayuteranye n'umugore wawe, yego nzi byinshi cyane. Umujyi wose azi bwose. Bitanga amahoro rimwe na rimwe kurebera kure. Nakujoininga se? Ahantu uracyahaza nawe? Uri gukora iki hano? Nari nje kwiruhukira nk'uko bisanzwe, kuko byahoze mbere na mbere hose. Abizi iyo umuntu yabaga afite ibibazo, noneho twazaga tugahungira ibibazo. Urabyibuka? Ufite ibibazo se? You know, mu muryango ntabwo hajya habura ibibazo. Birapfapfana umunsi ku munsi, umugore mukararo kubiri, inshuti ntigihamagara indi, umuvandimwe arahemukira undi. Mbese ubuzima muri uyu mujyi kubaho igisobanuro ni mpemuki. Intero ni imwe, mpemuke ndamuki. Niko twabisanze, nako tuzanabisiga. Bimwe bigomba kuvaho kugira ngo bibe ibindi buzima. Usanga gifite imbaraga kuri ubu ngubu, nicyo biyoboye ibindi. Gusa kuri ubu urukundo ntabwo ari rwo ruyoboye ibifite imbaraga byose, ni ubutunzi. Wabishaka utabishaka ugomba guhemuka. Niko kuri se? Ya Frank, niyo si dutuyemo. Okay, ariko umeze nk'ufite ibibazo byinshi muvandimwe. Frank, twabivuze kare. Ibibazo turabihorana. Niyo si dutuyemo. Gusa ntabihambaye. Impamvu abantu bamwe bubaho bakanatinywa, ni uko nta bibazo bibabana imisozi. Niyo byaba imisozi kandi bagerageza gushaka igisubizo cyangwa se inzira muri uwo musozi, bitewe n'icyo bareba inyuma y'uwo musozi. Niyo byagusaba gutakaza abantu ukunda, abantu b'ingenzi kuri wowe. Igihe inyuma y'uwo musozi hari icyo nshaka. Kandi abo bantu b'ingenzi uri kuvuga bakaba badashaka kunsunika kugira ngo ngere ku cyo nshaka, nzabikora njyenyine. Kandi hagira uwitambika azabigwamo. Joe, reka nkubaze. Ubundi uracyamfata nk'umuvandimwe wawe? Wewe ni kujya mfata? Ya, niko ngufata. Nanjye ni uko.
nizere ko umuvandimwe wanjye atangambanira. Ntabwo byavaho. Bibaye ngombwa ko bikora. Ugomba kugira inama Frank. Nibiramuka bibaye ngombwa yuko ungambanira. Ukabona nyine ko namahitamo. Ugiye kungambanira. Uzifate nk'upfuye. Okay, I have somewhere to be. Sorry. Ngamije kukwibutsa ibyo wirengagije no kuguha isomo kandi sinagombaga kuguhamagara kuko njye nawe ntacyo butugipfana. Ushatse kuvuga ko nibagiwe ikize uzirikane ko ndi umuganga kandi wibuka ko nabaye dokiteri wawe igihe kirekire kandi nkuvura mu ibanga rikomeye. Mr. Sam, call me doctor. Wowe ntabwo uri umuganga, urabizi neza ko abaganga bimwe mu byo babigisha bakijya kwiga medicine by'ibanze ni ukumenya kubika ibanga ry'umurwayi. Uve kuri wowe noneho narabikwisabiye. D'ailleurs, ntabwo nabigusabye, ntabwo nabigutegetse. Ariko njyewe. Ariko ikiziba. Mr. Sam. Ntabwo wanyuma wishyije indero z'uko iyo umuntu mukuru ari kuvuga utagomba kumuvugiramo. Ese ubundi nkubaze. Ugira filime zo muri Hollywood. Wabuze ikintu kiba se ku muntu w'umudabo agent iyo bamuvumbuye arapfa, baramwica ndetse na nabi cyane. Ntabwo ndiho muri Hollywood, nta nubwo ndiho muri Amerika, ariko hari ikintu baraduhuje. Nanjye ntabwo nkunda abagabo bameze nkawe batazi guhagarara ku myanzuro yabo. None se uragira ngo nkoreke? Ntabwo ntekereza ko kunjomba icyuma cyangwa kunteragura ibishinge ari cyo kintu gikuraje ishinga. Niba ari ikindi uwumva nakora cyatuma mva kuri iyi ngoyi wakimbwira. Ntacyo na kimwe wavuga ntazi muri aka kanya. Niyo nakubwiraho. Sam, ntacyo na kimwe wakora cyabasha kugabanya cyangwa se gukuraho uburakari n'umujinya ngo ufite muri ano saha. Niyo nakubwiraho Joe abika ibikoresho akoresha mu bugizi bwa nabi. Ntacyo wamfasha. What is this place? Aha niho hari safe nabashije kubona. Warebye around ko nta muntu ushobora kuba yatugirira nabi. Don't you trust me, boss? Ibintu byose mba nabirebye bimeze neza. Si icyo mvuze. So. What is this? Ibi nabisanzeho wanyohereje kuri location. Ushatse kuvuga ko Dr. Sam yashimuswe? Ya, niko bigaragara.
ushaka kushakira wabikoze? Okay, ntago byoroshye ako birashoboka. Mushaje guko umufite. Ni ufite n'umwana. Hanyuma se nimubona. Bring me the kid. What about Dr. Sam? Dr. Sam numubona ugasanga akiri muzima. I don't want to see him. Mbyumvise. I don't want to see him. Okay. Ibyo bifate nkaho byamaze gukorwa. So when we get the hell out of here,